Uru rwana ntirwasaze di. Umugore wanjye afite undi mugabo utari njye. Ese pa, buriya wirebye ubona uri umugabo? Ubu urambonana amabere. Uzi icyo nkubonamo? Nkubonamo ububwa. Jesus, Jesus. Uragira ngo bazamfunge nzira gukubita umugore? Wowe ntabwo bagufunga ahubwo. Utinya ni uko yagukubita umuhini mu mutwe. Asura urabona nyoko yanshobora. Rega barangiye ntinya gereza, utazagira ngo ntinya nyoko. Amashuka nirirwa numva ari kunigisha se mu buriri, uba uri kumara iki? Uri umugabo cyangwa uri ingirwa mugabo? Uko byatangiye. Ako Kenny. Kenisha. Yes. Enda hano nkwereke. Enda hano komanyoko. Hey! Byana biba bitunga. Nakwitabye pa. Icara aho ngaho. Wabyutse ryari? Mbyutse saa 3. Ubyuka saa 3 kubera iki? Kubera iki? Nese ko mama yagiye akaba atanadutekeye wagira ngo tubigenze dute? Nyoko yagiye. Yagiye. Yababwiye ko agiye he? Yaragiye ariko nge nzi ko yagiye kureba umugabo we. Ngo umuki? Umugabo we. Uru rwana ntirwasaze di. Umugore wanjye afite undi mugabo utari njye. Ese pa, buriya wirebye ubona uri umugabo? Ubu urambonana amabere. Uzi icyo nkubonamo? Nkubonamo ububwa. Jesus, Jesus. Ubwo urakabwana. Yego warambyaye ariko sinzi ko wambyaye. Ubwo se ushatse kuvuga iki? None se papa, yaba uri papa koko wakabaye ufite, nakabaye mfite ubwanwa wowe utabufite. Ubwo kuri papa uri iki? Mvira ikigoryi disi. Urumva wowe ubwanwa ari bwo? Erega ubwanwa nibwo bugira umuntu w'umugabo. None se ubwo uri umugabo nyabaki? N'umugabo nyabaki. Utangiye kunsuzugura. Sinkusuzuguye. Sinzi niba waranambyaye ariko nkwibutse ko ese niba mama arinda akurahuriraho abandi bagabo aha wicaye cyangwa sha yaguhaye igisombe cy'igicucu. Reka buriya ureba nyine impamvu buriya mama ubona mwihorera arumva nyine urabona buriya aramutse akoze nk'akantu nkabyuka ngiye mutsi buri kintu urumva. Urabona wowe wa mwana we ntiwajya kwiga wakigurira bakaba banamfunga. Uragira ngo bazamfunge nzira gukubita umugore? Wowe ntabwo bagufunga ahubwo. Utinya ni uko yagukubita umuhini mu mutwe. Asura urabona nyoko yanshobora. Rega barangiye ntinya gereza, utazagira ngo ntinya nyoko. Amashuka nirirwa numva ari kunigisha se mu buriri, uba uri kumara iki? Uri umugabo cyangwa uri ingirwa mugabo? Oya njye ndi umugabo buriya. Impamvu nyine nyoko mwihorera nyine buriya ndamureka akikina naho ubundi buriya hari igihe umunsi umwe wagumya kunsembura yazongera kuzana iriya mikino nkahita mukubita jido none mubyukamo umuhamba buriya. None se nk'ubu ngubu ko yagiye kureba abagabo we, ubu ngubu uyu munsi urafata ikihe cyemezo? Abagabo be kandi njye yagiye kureba abahe bagabo? Erega ni abandi bagabo, ni abandi bagabo. Wowe kuko nabonye uri imbwa yawe ngaho yigendera. Nubwo yenda uri papa, sinzi neza niba warambyaye. Urabikomeje ngo ndiki? Urashize noneho. Uragira ngo nkubwire ngo iki? Ni ya yindi y'agasozi uzi. Kantuze wakabwana we rero. Kabwana. Urakabwa gatoya. Wowe ndabona uzaba n'umusega noneho. Ugize ngo iki? Ugize ngo iki? Uzabaze papa. Nzavamo umuntu w'umugabo. Ariko banze unandebe uburyo mba nicaye. Yewe. Imbwa zihunguye ivumbi koko. Baguteye ibijunjamya. Ya baba. Ako se papa, umuntu w'umugabo ajya mu kabari akirirwa nk'icupa, warangiza kunywa icupa rimwe ryonyine ukirwa wunamye. Ase warwana ubu ugira ngo nyine nsesagure. Ubu ndamutse ngiye nkayanywera nk'uko uri kubivuga urumva mutajya muburara. Hari tutaburara se niba yagiye adatetse nuko byari bihari. Erega impamvu buriya mu burara urumva nuko nyine mukarya wenda nka kariya kabiri mu cyumweru, none ibaze mbaye yose nyanywera nkajya mujya rimwe mu kwezi ubwo ukitwa umugabo. None urumva naba ndi umugore. Hari iyindi se nakubwiye ngo ukitwike. Ako sureba ndumva wigize danje uzareka umunsi umwe urumva. None weho ube papa ngiye mba umwana. Ubundi urebe niba nyoko wamushobora. Iyaba byagashobotse uzi ibintu namukorera. Wamukorera ibiki? We imihina guhata nge namuhantishye. Yewe utabusya bwita ubumera cyokora. Cyakoze reka nkubwiye papa, ubwenge bwawe ni nako mungana, kuko waba ufite ubwenge wakaba uri hejuru yanjye. Umva rero warwanaho utagumya kunshyushya umutwe ukanyongerera toroma nirigwanye hejuru. Erega toroma uzayihorana igihe agiye kugucyuriraho abagabo, wowe uri aho ngaho uri inyana y'imbwa ahubwo. Icyo warwanaho kandi uhita ushaka undi.